Yego. Kamwicisha arakwishakiye. Mbangirwa mugabo, wenda hano nkubwire. Kutazi uri hehe? Zibakazana amaheze n'amazirantoki wagitera. Ubundi nagushatse nahumye. Ahubwo se nge nakwemeye nasaze dore uko gisa. Kiriya kigore ngo ni nyoko. Iyo kitaza kundoga ntago mba narakwemeye waruhuwe. Ako Braka musema kweri nagorwa. Ngezaho gusuzugurwa n'abagore. Niko nyakugora mu maguru n'amaboko hungutse muri Zaire we. Kumbaye cyo kaba muri wese. So wanshotoye reka ngusomere wandaye. Indaya ni wowe undara hejuru n'urwo rutwe rudafite icyo rukumariye. Nanjye ngo rukumariye. Iyo aba ari n'igifenesi basi ngo nkire. Shari iki gitwa wese igifenesi. Nicyo kivuyemo igitekerezo kizima none. Aha, niki se iyo meloni yawe gutekerereje ra? Muri iyi minsi urabona ukuntu urubyiruko rushomereye nkanjye hano. Ahubwo ngi icyo mbarusha nuko nzi gutekereza kubarusha. Ubwo se aho umuntu urusha gutekereza ubwo ngubwo ntari mu manege. Ahubwo usibye kuba mu manegeka yarananegekaye. Gusa reka tubireke ibyo wumva igitekerezo cyane. Buriya nta kuntu Facebook twayibyaza umusaruro bifatanyijemo nawe. Gute se ubwo? Iyo ndumva twatuburira urubyiruko rwirirwa kuri FB rudafite amafaranga n'akazi. Gute se nyine mugabo mwiza uhorana ibitekerezo byiza. Nyine buriya nakwandika itangazo urumva naryohereza kuri FB rivuga ko hari company itanga akazi. Twategura ahantu bakadusanga byitwa ko baje kwiyandikira. Ubundi tukabambura ibyo bafite byose. Sobizi ko turi ibyihebe cyane ko natekereje ko twashyira amafaranga 5,000 byo kwiyandikisha bitasubizwa. Niba mara kuhagera bose nzakwereka uburyo tuzabigenza. Umva reka nubundi tubikore nubundi se ko wamaze kungira ikiraro. Shaka gafite bayaryoshye nayo mwana. Yaryoshye Bayanwikiye bya danje. Ayo mutwana turenze. hariho udukobwa abakobwa ndi kwandikira kameze fresh. Reka Gafite ku miterere. ikibuno uri kukibona man. Baba we none ho shomeye nabukwebye pe. Ubonye bikize bitumye uvuga ayo magambo mwana. Doze mbonye. Nawe nusuze gusoma. Iri tangazo seriye man. Iri seriye. Ndahita njye hano hantu ndahazi. 5,000 bari gusaba gusa. Urahaze se? Ndahazi ubwo ndakujyana. Ahubwo tujyeyo. Iri tangazo seriye. Reka Nubushobere narimbaranye iminsi wangu reba agashati dore agapira dore umva byihorera ahubwo twatugize amahirwe Turasubijwe ahubwo wabyihorera akazi karabonetse ukajyamo hari birenze. Cyabonye tamaze iminota 2 se twe twatibonye cyane. mwese mwahageze mwane mwagishaka akazi wangu Shamani twumvisha ibintu mwingiye ncumvanira neza. turatanga ariko bitanu byonyine nari Boss nabene wanyusha ubuse kumagaze ku murongo urambonamo abizi ko utari boss ariko wane nkubaje makuru nkuduhuye hangaha ntabagombye kunsubiza gutyo menya ko rero bataratwandika Muraho neza. Ndabona mwazindutse rero. Mushaka akazi. Uko muri aha mwese mwujuje ibisabwa. 5 byo kwiyandikisha mwabiza. cyane biruzuye neza Aho umuntu ahita abona akazi. Murahita mukabona kihura. Ahubwo reka tujye aho bibera. God have mercy upon us. Say they wise. Okay, dore nguyu rero umuntu agiye kubaha amategeko n'amabwiriza y'akazi. muzi ikibazanye hano. akazi boss Ibisabwa mwabitanze. Ndabari 5,000 byo kwiyandikisha. Sibyo? Ikindi nyuma yo gutanga ibyo byose mugiye kumva amabwiriza y'akazi. Yego? Yego. Aha, icyambere mwese ndabashaka hano. Ku murongo umwe. Buri wese akure mu mufuka icyo afite cyose akinyuze kuri madame.
vuba vuba komeza imbere. God have mercy upon us. Say they wise. Igikurikiyeho ndashaka babiri hano kuri tere. Igikurikiraho ndakibabwira bahageze. Man, uzikaritse twe bahisemo bwa mbere. cyane umva twamanya abantu Menya natwe twabonye itangazo bwa mbere. Igikurikiyeho simuhagaze aho ngaho. Umwe agomba kwica undi kugira ngo abone akazi. Yego. Kandi uko mbivuze niko bigomba kugenda. Ni amarangamutima dushaka. Ntaki. Natakwica uramwica. Yes. Yego. Madam. Urabona ko imikino yacu iri kuryoha, uriya arawiniza. Muhagaze ku ruhande haza abandi babiri. Muvani igiye kugukubita urasura wanyuma. Ubundi uhita wigira mwijoro Kandi ndashaka amafaranga man. Umva shumi, uwo nyuma nkusuze mwita. Madam. Urabona ko aba babiri akazi barimo bagenda bagasatira. Murabibona? Abandi babiri hano kuri telefone. Ariko wemenya twigiza no gukorana ku murongo. Ako si ukumwa amaye rusina. Ako ntacyo ndakwica ubu. Ndakwica. Bose namanyije go mumano kabiri. None hakazi ndakabonye. Ndamutsinze. umva cyane man Ureba wamutsinze. je namburangije nko kubipa Nawe wamutsinze. nawe Abana amafaranga. Ndabona museka neza cyane. Siko mufite amenyo meza. Ambo igikurikiyeho. Sakazi. Babiri muri mwebwe bagiye kongera barwane. Uri butsindwe ubwo ni umupfu tayari. Siko umwe arabasigaye ahagaze. Ndamuhereza amabwiriza y'inyuma. Se boss kuri kutubwira kutubwira ngose akazi karakorwa nabandi. Nitwishana n'uyu nguyu se babiri agasigara babiri. Niko turi bakore twenyine. cyangwa zakikorera wangu Barazakikorera. Kuri inshuro murandakaje. Ngo ntabwo mugira mute? Urimo yatugora. Babiri hariya vuba. We jyara ku ruhande. Ku ruhande. Ni tugo no hakazi wenyine. Mwe babiri mugiye kurwana. Uri bwica undi arasanga uriya. Sibyo? Bahagaze babiri. Ukino watugeze finali. Murabibona? Yego. Bagenzi banyu aho bagiye mwahabonye. Cyane. Mwahabonye? Yego. Hasigaye bangahe? Babiri. Mu maso yanjye ndashaka ko hasigara umuntu umwe. Ubundi akabona akazi kamukwiriye. None se boss ni byari birimo kandi. Iyo navuze banavuze. Bera akazi naho nabereye. Ibi sinabyiviramo. Run. Urabona ko kirani ikigwari kirirukanze. Ariko mfite madamu wanjye nawe utoroshye. Madamu. Tayari ndangiriza uriya muhungu. Urabizi ibyo ngibyo ari ibintu byoroshye. Bikore vuba vuba. Urabona ko irushanwa rirangiye. Cyane. Uratsinze. Cyane. Uratsinze. Cyane ndatsinze. Urumva uyizeye ko utsinze. Ndatsinze nyine. Nose ubonye ntamugwisha hasi agapfa. Witeguye kurya amafaranga yanjye. Ndayarya. Amafaranga yanjye. Yawe se wenyine ahubwo. Turayafatanyije. Tutayafatanya? Turayafatanyije. Umushinga ni uwacu twembi. Okay, ndaje nkwereke yuko umugore ari umugore, umugabo ari umugabo. Ibyo se ndabiyobewe. Ndaje ngukureho uwo mutwe. Ukuraho ndi umutwe. Umutwe. Nta makuru ufite. Kamwicisha, arakwishakiye. Nugira umwaku ugasanga amafaranga narayamaze. Usanze ikuzimu. Nugira Imana nkagusanga ikuzimu nyifite amafaranga tuzayasangiriraho madamu. Nagukundaga.